murumva radio ijwi rya Amerika. Turabasuhuje inshuti muteza amatwi radio ijwi rya Amerika, tubaha ikaze mu makuru yacu mu gitondo kuri iki cyumweru hano i Washington DC. Muri kumwe nanjye Jeffrey Mutagoma. Amakuru yacu turayahera kuyo hirya no hino ku isi, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda, naho guhera isaa 12 ni ikiganiro dusangira ijambo nk'uko bisanzwe buri cyumweru. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, leta iravuga ko imibare y'abandura ubushita bw'inkende izamuka ku rugero ruhangayikishije. Muri raporo yasohoye mu mpera z'icyumweru dushoje, Minisiteri y'ubuzima muri Kongo iravuga ko abagera ku 15,664 bamaze kwandura iyi ndwara, mu gihe imaze guhitana 548. Jimmy Shukran bakomera. Iyo raporo yumvikanisha ko abamaze guhitanywa n'icyo cyorezo ari 548. Kuri Minisiteri y'ubuzima, ibyo birashyira abanyekongo mu kaga gakomeye cyane ko kwandura ubushita bw'inkende ari benshi. Dr. Roger Nkamba, Minisitiri w'ubuzima muri Kongo, avuga muri iyo raporo ko ingamba zo kurwanya ubushita bw'inkende zikiri hasi cyane kubera ko abanyekongo batarabasha kwiyumvisha uburyo indwara yanduriramo. Kuri we, mu gihe atagize igikorwa vuba na bwangu, indwara ishobora guhitana abaturage benshi bitandukanye na COVID-19. Iyi raporo yumvikanisha ko ubwandu bw'ubushita bw'inkende muri Kongo burimo gukwirakwira cyane mu ntara za Maniema, Kivu ya ruguru n'Epfo, Ituri, Kasai Centrale n'ahandi hose mu gihugu. Minisiteri y'ubuzima igaragaza ko by'umwihariko mu ntara ya Kivu ya ruguru, agace kazengerejwe n'intambara itera uruja n'uruza rw'abantu, nabyo bishobora gutera izamuka ry'umuvuduko w'ubwandu bw'ubushita bw'inkende bitewe n'ubwinshi bw'inkambi z'impunzi. Abahanga mu by'ubuzima muri Kongo bavuga ko kuba iki cyorezo kije mu gihe intara ya Kivu ya ruguru ifite inkambi z'impunzi nyinshi, bishobora kuzatuma ubwandu bw'ubushita bw'inkende bwiyongera cyane muri iyi ntara kurusha izindi. Ubuyobozi bw'intara ya Kivu ya ruguru buvuga ko kuva aho iyi ndwara yavumburiwe, abandura cyane ari abahura n'impunzi cyane. Uyu ni Madamu Prisca Luanda Kamala, umunyamabanga mukuru mu biro bya guverineri w'intara ya Kivu ya ruguru. La présence des cas dans la ville de Goma et en Kuba mu mujyi wa Goma naha hakikije hagaragara inkambi z'impunzi nyinshi bitera kwiyongera kubwandu bw'ubushita bw'inkende. Iki ni ikibazo gikomeye cyane kuko Minisiteri y'ubuzima nayo ikomeje gushakisha icyatuma iki cyorezo gisubira inyuma nubwo umuntu utaraboneka cyane. Ibi biteye impungenge kuko mu nkambi z'impunzi niho hahurira abantu benshi kuri iyi nshuro hano mu mujyi wa Goma kurusha ibindi bice. Icyo duhamagarira abaturage ni ukwirinda uko babishoboye, kugira isuku, bakaraba amazi meza n'isabune n'ibindi. Ibyo bizadufasha kwirinda cyane. Mu gihe hari ugaragayeho ubwandu, agomba kwerekeza ku kigo nderabuzima kimwegereye. Kuba mu nkambi z'impunzi ariho hagaragara kaga gakomeye cyane ko kuba mu mujyi wa Goma n'intara yose hakwirakwizwamo ubwandu bw'ubushita bw'inkende biratera icyoba abaturage. Ibibazo ni byinshi nk'uko bamwe muri bo babwijwe irya Amerika. Ma crainte elle est que la situation sanitaire. Icyo ntinya kuri iyi ndwara ni uko isuku nke ikomeje kugaragara hano mu mujyi wa Goma. Ibyo ni ukubera ko hari impunzi nyinshi zaturutse mu bice bitandukanye, kandi ubundi indwara tutari tuyimenyereye mu zindi ndwara twebwe nk'abaturage bidukira mu kaga cyane. Gusa wenda dufatanyije n'ubuyobozi turashobora kuyirwanya cyane twubahiriza isuku. Nibyo, nyuma yo kumva iby'indwara tubona ikomeye cyane, niyo mpamvu tugomba gushyiramo imbaraga. Abayobozi bacu nabo bakadufasha bakongera imiti mu bigo nderabuzima. Ishyirahamwe ry'abaganga batagira umupaka Medecins Sans Frontières MSF rinakurikiranira hafi abarwayi b'ubushita bw'inkende mu burasirazuba bw'igihugu, ryemeza ko imibare y'ubwandu ikomeje kugenda yiyongera kuva aho iki cyorezo cyataruriwe. Ariko Madamu Natalia Torrent, umuyobozi wa MSF muri Kivu ya ruguru, avuga ko kugeza ubu nta mibare nyakuri y'abanduye mu mujyi wa Goma bafite. Nibyo koko, ubu turi gukorera mu nkambi zose zo mu mujyi wa Goma no muri Kivu ya ruguru, cyane ko muri iki gihe monkeypox nayo yiyongeye ku zindi ndwara dusanzwe dufasha leta ya Kongo kuvura impunzi n'abandi baturage basanzwe. Dukorera no mu bindi bigo bitandukanye, ariko kuri iyi nshuro imbaraga twazishyize mu nkambi z'impunzi. Ntabwo imibare turayimenya neza kuko ubwandu bwiyongera umunsi ku munsi, ariko mu ntara yose tumaze kubona abantu bari hagati 700,000 n'igihumbi n'ijana
dutange imiti ku gihe kuko ibyo bizadufasha mu kurinda kwiyongera kw'iki cyorezo. Muri iyi ntara kandi MSF ni irimo gufasha Leta ya Congo kwita ku barwayi b'ubushita bw'inkende cyane aho yibanda mu nkambi z'impunzi. Madamu Natalia Torrent yumvikanishije ko kugeza ubu bagihura n'ingaruka zikomeye cyane zo kurwanya ubwandu bw'ubushita bw'inkende haba mu baturage basanzwe ndetse no mu nkambi z'impunzi. Jimmy Shukrani bakomera, Ijwi rya Amerika, Igoma. Inzego z'ubutegetsi za Uganda mu mpera z'icyumweru dusoje zasubije iza Repubulika ya Demokarasi ya Congo abantu 140 barimo abapolisi 98 bari barahungiye muri icyo gihugu ubwo inyeshyamba za M23 zagabaga igitero zikigarurira agace ka Congo kari mu mupaka wa Ishasha. Abo bapolisi boherejwe banyuze ku mupaka wa Mpondwe ukiri mu maboko y'ubutegetsi bwa Congo. Ignatius Bahizi yari ahari. Sikia hana gapu ya kukaa atoke aenda kae kuyire yire iko bado nguko ko byari bimeze muri imwe muri bisi mu gihe abashinzwe umutekano ba Congo batahukaga bava muri Uganda hafi n'umupaka wa Ishasha aho bari bacumbikiwe. Igisirikare cya Uganda kivuga ko abanyekongo 140 bagizwe n'abapolisi 98 n'abandi 43 bo mu miryango yabo barimo abana n'abagore no munsi basubijwe mu gihugu cyabo banyujijwe mu nzira y'umupaka wa Mpondwe ku ruhande rwa Uganda mu karere ka Kasese. Ku ruhande rwa Congo uwo mupaka witwa Kasindi ari naho hari umuhanda werekeza mu mujyi wa Beni. Aba bahungiye muri Uganda mu karere ka Kanungu baturutse ahantu hatandukanye muri Congo aho bakoreraga. Hashize ibyumweru bibiri ubwo abarwanyi b'umutwe wa Mama 23 bigaruriye iyo midugudu amaherezo bagafata umupaka wa Ishasha mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Uganda. Igisirikare cya Uganda cyasangiye video n'amafoto yerekana abapolisi n'imiryango yabo bapakira imizigo yabo muri bisi. Major Kichoncho Tabaro ni umuvugizi w'igisirikare mu burengerazuba bwa Uganda yasobanuriye Ijwi rya Amerika ko atari ubwa mbere abashinzwe umutekano muri Congo bahungiye muri Uganda. This is not the first time to receive Congolese security officers on Ugandan side. We have received them. Ati ntabwo ari ubwa mbere twakiriye abashinzwe umutekano bo muri Congo bahungiye mu gihugu cyacu. Twabakira inshuro nyinshi mbere cyane cyane hariya Gisoro harimo n'amajana y'abasirikare ba FRDC. Twagiye tubafata neza nk'uko amategeko mpuzamahanga abiteganya kandi buri gihe twabahaye inzira z'umutekano zo gutaha. Ibi biterwa n'umubano mwiza hagati ya Leta ya Congo na Uganda. This is attributed to the cordial relations the Ugandan government and the government of DRC enjoys. Mu ntangiriro z'iki cyumweru abategetsi ba Congo baje muri Uganda kugira ngo barebe niba koko abo ari abantu babo ndetse no kumenya neza icyabateye guhunga mbere y'uko bemererwa gusubira mu rugo. Ijwi rya Amerika ryashatse kumenya niba hari abo babarasabye kuguma muri Uganda nk'impunzi. Majoro Tabaro yasubije icyo kibazo. They were all longing to go back to their home country. They were very, very happy. Ati bose bifuzaga gusubira mu gihugu cyabo kandi bari bishimye cyane. Abana na ba nyina bishimye cyane kubona bisi ziza kubavana muri Shasha zikabasubiza mu rugo. Nta n'umwe muri bo wagaragaje ko yifuza kuguma muri Uganda no gusaba ubuhungiro, ariko bishimiye ko Uganda yabakiriye neza ikabaha umutekano igihe bahungaga ibitero by'abarwanyi ba M23. Nyuma yo kugera kuri umupaka wa Mpondwe Kasindi, abo bapolisi imiryango yabo bakiriwe na Koloneli Mewonga Charles hamwe n'abandi bashinzwe umutekano muri Congo babanje gusuzuma imbunda n'amasasu bari bahunganye. Ijwi rya Amerika ryashatse kumenya icyo ubutegetsi bwa Congo buvuga ku kibazo cy'umutekano muke mu gihugu cyabo ntibagira icyo badutangariza. Yewe n'abo bashinzwe umutekano bari barahungiye muri Uganda ntibemeye kuvugana n'abanyamakuru. Ignatius Bahizi, Ijwi rya Amerika, Uganda. Mukomeje kumva radio Ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Tugize umwanya w'ikiganiro ejo dutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Ejo.
amahoro y'Imana abe kuri mwese mukomeje kurikira gahunda zose za radio ijwi rya Amerika yumvikanira ku burongo w'104.3 FM by'umwihariko rero tukaba tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa kandi mukanagizwe n'umuryango ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari nje muri kumva kuri micro Dikaremera Patrick Mbahayikaze Akenshi usanga umugore utwite abwirwa ko atagomba gufata imiti igihe cyose atayanikiwe na muganga. Nibyo koko kandi hari imiti ishobora guhungabanya umwana uri mu nda cyangwa se ikaba yabangamira umubyeyi utwite dore ko ubuzima bwe buba butandukanye n'ubw'abandi. Nubwo bimeze gutyo nyamara nibibuza ko hari imiti imwe n'imwe cyane cyane iya gakondo cyangwa se iyo twakita iya kinyarwanda ababyeyi batwite bageze mu gihe cyo kubyara banywa bitagombera urupapuro rwa muganga ibi nibyo bamwe bakunze kwita gutegura inda cyangwa se imyumvire yo kuzingura inda Ese abahanga n'inzobere mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana bavuga iki kuri imyumvire yo kuzingura inda ndetse n'imiti ikoreshwa muri iki gikorwa Ababyeyi bamwe na bamwe batwite bajya bakeka ko bashobora kubyara batinze ugiranyije n'igihe cyateganyijwe bakeka ko baba barazinzwe bityo bakita bazi imiti ya gakondo ngo ibafashe kuzabyarira igihe ari byo bita kuzingura inda cyangwa se ibyo bakunze kwita gutegura inda Imyumvire yo kuzingura inda ireze cyane mu baturage usanga umugore utwite cyangwa se usanga umugore uri hafi kubyara cyangwa se uwigihe gisanzwe umubyeyi abyariraho ubwo no kuvuga amezi 9 cyararenze agirwa inama n'abandi babyeyi babyaye kuzajya gutegura inda cyangwa se kwizinguza kubavuzi gakondo kuko baba bakeka ko barozwe Abahanga mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana basaba umubyeyi utwite gusobanuza neza ibyo agiye gufata kandi umuntu wo kwizera utanga izo mpanuro ari muganga wenyine. Ese abaturage bavuga iki kuri imyumvire cyangwa se kuri umuco wo kuzingura inda? Abahanga cyangwa se inzobere mu by'ubuvuzi bw'umubyeyi ndetse n'umwana bo baba babivugaho iki? Munyemerere nakire mugenzi wanjye nkuru nze Pacifique atugezeho byinshi kuri ingingo. Gutegura inda ni umuco uzwi mu Kinyarwanda aho ababikora biyambaza abaganga gakondo bakabaha imiti yo kwisiga cyangwa kunywa ngo bafashe kuzabyarira igihe aribyo bita kuzingura inda iba ababikora bakeka ko baba bararozwe ngo ntibazabyarira igihe ese abaturage bavuga iki kuri uyu muco mikoro z'ikiganiro ejo na hatuzerekeje turi mu kiganiro ejo aho turi mu murenge wa Kisaro mu karere ka Rulindo turi muri centre ya Kisaro kwifuje kuganira n'abaturage batandukanye bari kuva muri risoko ryo mu Kisaro ndetse n'abakiririmo aho turi kugaruka kubigendanye n'umuco wo gutegura inda hari n'abawita umuco wo kubagura ibyo byose tugiye kubyumva mu kiganiro tugiye kugirana n'abaturage bari muri centre ya Kisaro reka duhere kuri uyu mubyeyi atangira tubwira ese umuco wo gutegura inda ni umuco wumva gute reka yera nkwereke ubwo nsige myumva sahize gutegura inda ngo niko mubivuga hari naho mwebwe muvuga ngo iki twa no kubagura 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 babashatse kuvuga iki nuko gira ngo ugendere mukuri ubone uwo mwana umwana utwita agashobora kuzavuka none ho harenze iminsi 3 na muganga ntiyakubaga iyo urenze iminsi 3 nta muganga yemera kukubaga na rimwe bibaho nabo bicara bagategereza umwana yasaha muri ya minsi 2 barakubwira bati mbese wite hanga uri gukora iki bivuze ko se nabaganga babagira inama yo kwikata ahantu mu gufata uwo muti ahubwo cece ko muganga yarapfuye nimba barabonye undi ntago mbizi umuganga yarambyaye wa kinyarwanda hano ibyumba nukuri Na njewe ndakubwira ibyo nzi nagiye ari kuwa kane mbona uruhinja ku cyumweru saa 3 ari uko nagiyeyo iyo ntageze ubwo ari bumubone umuco wo gutegura inda ubumva gute njewe ukuntu mbyumva cyaretse kujya kwa muganga nawe bira bira miti yagihangaje nango njya mbyemera njewe ngo numve bindi mu maraso yakareka ubu mugore wawe ntabwo yagiyeyo yakareka ashaka kuba yagiye kwifata ariko simbimenye ntubimenye ariko so ubyumva ute kuba umugore wawe yajyayo mbere yuko ajya kubyara Noze wamubuza kujya yabishatse. Ngo wamubuza kujya yabishatse ariko ngiye nako nigeze na imyaka nigeze cyo kumushakira. Mama wigeze ujyayo? Ngo nagiye. Kubera iki? Ngo nizera Imana y'umwijuru yonyine. Ubyumva ndabyumva. Ubyumva ute noneho wowe uwo muco wumva ute? Ngewe nkumva numva atari byo nge ntabijyamo. Kubera iki? Ekareke mitaya kinyarwanda niya kinyarwanda nyine. Nyine kubera ngomba kujya kwa muganga nkizera Imana ko irankiza bya kinyarwanda ni bya kinyarwanda ntago binjyamo ufite abana bangahe abana bane abo bana bose nta na hamwe wigeze bakubwira ati nyamara nigeze nje byagendaga bite
nyina ngenda natwaraga inda nkategereza ko nzabyara igihe cyagera nkajya kwa muganga nkabyara umuco wo gutegura inda ubumva ute bibaho kera bajya kwa muganga noneho bakane kubwira bakiye bibatiriranye manze uje ku muvuzi wa gihanga kwabanje kugerayo ubwo wagerayo bakagukorera ibyo bakora umugiye agakira abantu uzi kwa muganga byaranegeranye ariko kongera ugasubira kwa muganga yamaze gukira bateguraga nyine bavuga bati inda yazinzwe barebe yuko yazavuka noneho bikagenda neza komera nawe ngwino tuganire nta kibazo bikaba byagenda neza yego ubanza no kujyayo kwa muganga bakavuga bati ntitwagushobora banzuge mu giturage abandi bagutegure nanubu biracyakorwa ubu yirinyenye bajaye mu giturage mugabo ngende twa nkuru nziza pacifique iki ni kiganiro ejo gitambuka ku ijwi rya Amerika turi kuganira ku muco wo gutegura inda umuco wo gutegura inda wo wumva ute umuco wo gutegura inda kuva na kera byabagaho bavuga ngo inda baziteze ariko noneho igihe ukagenda ukajya ku muvuzi noneho akagutegura yamaraho gutegura ukabura byaye kandi ubundi byari byarananiranye niyo wajya kwa muganga inda bayiteze ntago ushobora gupfa kubyara niho hari igihe havamo n'impanuka ukaba wanapfa cyangwa se nk'umuganga yaba biza akakohereza akagivuga ati genda umanze uce mu Kinyarwanda ugaruke ibyo ni ibisanzwe basanzwe babikora muri yewe barabikora barabikora rwose niyo utwite uragenda ukajya kwa muganga bakagupima bamaraho gupima wowe ukikurikirana ugaca hasi kugira ngo bataba barakwangije nyine bivuze yuko ari ibintu bizwi birazwi birazwi gutegura inda birazwi ni byiza gutegura inda ahantu bibera byiza nuko ushobora kugenda barakuzinze ukajya kwa muganga wajya kwa muganga ugasanga uhakuriyemo impanuka ibyiza ni ugukurikirana abaganga warangiza ugaca no mu Kinyarwanda bakagutegura wowe witwa niko nakwiye kwitwa nkuru nziza pacifique nge banyita ntakibera umwanzi w'ivenari turi kuganira ku muco wo gutegura inda numva ari mwiza kuko uramutse utwaye inda ntubone nk'uwo mute ntabwo ushobora kubyara neza cyangwa ukahasiga nk'ubuzima cyangwa umwana ukabutamubona ari muzima iyi ni ibintu byiza kubera ikiza nanjye uwo muco navutse nkusangaho ariko kera nkaba nari nkunda kumva ugasanga nk'abantu wenda babyaye nk'abana b'imumuga cyangwa se b'ibiragi cyangwa batameze neza ariko bakavuga ngo iyo umuntu abonye uwo muti ngo bigire icyo bimara nko ku mubyeyi cyangwa se ku mwana niyo mpamvu nawe wavuze uti hato ntaziburira umwana rwose uwo byageze bite mu mezi wagiyeyo ryari njyewe nagiyeyo yafite amezi arindwi n'ubundi abantu bakuru bakajya banyigira bakabimbwira bakampereza umuti wo kwisiga no kunywera ukanywa gakeya ntumwe mwinshi byaramfashije nta kibazo nagize kandi umwana nta kibazo yagize Dr. Anicette Nzabonima impuguke mu buzima bw'imyororokere avuga ko mu rwego rw'ubuzima batemera ko umugore utwite akoresha imiti ya Kinyarwanda yivuza ahubwo babagira inama kujya kwa muganga mu gihe cyose bagize ikibazo ubundi buriya ku mugore utwite agomba kwigengesera ibintu byinshi cyane uretse n'ibyarya cyangwa se n'imitabwa no kwa muganga n'ibindi byose ubundi yinjiza mu mubiri agomba kubyitondera kuko bishobora kwangiza ubuzima bw'umwana atwite ndetse bikaba byakwangiza n'umwana we niyo mpamvu rero tuvuga tuti iriya miti ya Kinyarwanda babwira abantu ngo bafate amabumba ibyatsi se ubundi birabujijwe tibinemewe kuko burabyenge byangiza ubuzima bw'umwana muzi ko umwana uri mu nda bari urusoro rukiri ruto ruri kwirema ndetse rwa rugomba kukurindwa ibintu byinshi cyane noneho cyane cyane no burya ibintu twinjiza mu kanwa mu cyamubiri wacu byawe byo turya cyangwa imiti tufata nubwo bitugira akamaro bikadutunga cyangwa iyo miti ikatuvura indwara ariko burya hari n'uburozi buba wenda bwinjira mu mubiri ni nacyo gituma uko wenda hari nk'ingingo zimwe na zimwe nk'umwijima ziba zishinzwe gutoranywa mu by'umuntu yariye ibi byubaka umubiri ibirinda indwara ibitera imbaraga birimo umubiri ukabigumana ariko ibisigazwa bisigaye by'imyanda nakwita nk'uburozi bikajya ku ruhande abyo bizaba mu myanda wenda dusohora hanze ibi rero bishatse kuvuga ko ntabwo ari byiza ko umugore utwite yafata umuti adahawe na muganga wabyigiye ngo ajye kwa muganga ari hawufatira cyangwa se ngo anywe n'ibindi byatsi cyangwa ibibumba cyangwa ikindi kindi ahawe n'abantu bo wenda bo mu muryango cyangwa abavuzi wenda gakondo kuko ibi byose rwose ntabwo ari byo byangiza ubuzima mu gihe wumva utwite ihutire kugera kwa muganga
kugira ngo bakugire inama ndetse bagushyireho na gahunda yo kujya bagukurikirana buri kwezi nk'uko byateganyijwe. Uko guhangayika ko ababyeyi batwite bafite impungenge z'uko batazabyarira igihe, abaganga bavuga ko bigira ingaruka zitandukanye zirimo no kubura amahoro, ibi bikaba byaba intandaro yo gukuramo inda cyangwa kubyara igihe kitageze. Mu mwaka wa 2020 ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'ubuzima RBC cyatangaje ko byibura 10% by'abana babyarwa buri mwaka babavutse batagejeje igihe, kandi ko kwa muganga bakira buri mwaka bagera ku 2000 bazanwa kuvuzwa indwara ziturutse kuri icyo kibazo. Nkuru nziza Pacific kubw'ikiganiro ejo. Aha ngai nguko rero dushimiye abaturage mu murenge wa Kisaro mu karere ka Rulindo batubwiye ko babyumva ku muco wo gutegura inda. Bamwe bati umuco wo gutegura inda ni mwiza, abandi bati iriya miti y'igihanga nitwayikoresha naka na gato. Dushimiye cyane kandi na Dr. Anicet Nzabonima imuguke mu buzima bw'imyororokere watubwiye ko mu rwego rw'ubuvuzi batemera umugore utwite ukoresha imiti ya Kinyarwanda, ahubwo bagirwa inama yo kujya kwa muganga mu gihe cyose umugore utwite agize ikibazo. Tunashimiye kandi mugenzi wacu Nkuru za Pacific waduteguriye igihuru ku buryo burambuye. Bakunzi bacu rero mutubwire se mwe muvuga iki kuri imyumvire yo gutegura inda cyangwa se ibyo bamwe bita kuzingura inda? Mutwandikire munyuze kuri imeli yacu arizo 7 7 5 8 14 14 cyangwa se kuri 7 7 8 20 32 32. Ndetse kandi no ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook, Instagram ndetse no ku rubuga rwa X hose no kwandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe ubundi dusangize igitekerezo cyawe. Kanaru Frida afite umugambi mubisha wo kugirira nabo abanyagatako abashinja kunyereza ubwato bw'ibicuruzwa bye, ariko bisangwa mwuza kugira uwagirira nabi ndetse amwizeza akazamufasha kubikurikirana. Yaba yarabyemeye sera, nimukurikira umukino. Ariko ko mbona wabuze amajyana amazi ahabaye iki? Ndekanamu umutwe wanjye wuzuye ibintu byinshi n'ipisita simbo. Aha, nibikise? Ntabwo ujya ku kazi cy'ubundi? Bagiye se wa muntu amaso uri hariya noneho ntankura miyoko. Aguhora iki? Ankora iki se wagabo buri byo wapfa? Ahubwo se anamari ndakumva. Nta kuntu wambariza Dorokasi niba yarahembwe basakanguriza. Yarahembwe ariko. Yarahembwe nyine. None se ko mbona ifaranga yariryamye hadashaka no kungura agatabi na kamwe. Ahubwo arakwepa gusa ngo namubaze uko yashyize mu menyo ya Damas. Niwe nawe yagushyize mu menyo ya Damas? Vaye. Wese kumuhoza ku nkeke bikaba byaratumye ntakariza icyizere yumva ko nanjye nari nzi umugambi wanyu. Ubundi se ni ubwo yasubiye mu kazi nyine aho yaramaze iminsi? Sinumva se ngo iyo ngiye abantu bakorayo barabahemba bakanabishyura aho kuba. Mbabara rwose mugore nashatse umugamira ngo rize. Mumbwire irengagize ibyabaye uti nzakwishyura mwana we. Wishinyagura ingeso mbi z'abagabo wose zizatuma umwana wanjye abona akazi. Ushatse kuvuga iki? Oya mvuganira namwe. Ubwo ari wowe ugiye gutangira kwikubira umwana wenyine ngo nuko asigaye akora kandi twara mubyaranye. Ndakakubura da. Dorukasi ntagikora. Yabaye kigera mu kazi atarana gatangira. Ahura n'ibizazane ku buryo ntabona aho mera ndivuga rwose. Iki? Ubwo wabona yaragiye bimwe byayigiranye ndabizi agatangira kubaza ibibazo byinshi sosi yakayimena n'inshi. Ubonye niyo bibyo byibura kazi ubwenge bwe ataziza ubwenge buke bw'abakoresha. Ngo iki? Yagenze bite? Yageze yo nyine nuko akabaye umukoresha we atangira kumukubaganira niko gukata arigarukira. Anamara ibyo uvuga ni ukuri cyangwa uranyumvise? Mubeshye iki? Ariko genda nkuru nziza uranze ubaye inganzwa n'impano ya Mungu. Nuko uwo ntazibera mu rugo rwanjye nkawe ndi umwinzira koko? Niko Anamara kuki ibyo bintu atabimbiye? Umubabarire nta kandi gasuzuguro yabikoranye. Yaraje nanjye ubwanjye abanza gutinya kubimbwira. Ubwo nawe wabona yarabuze aho abihera. Abantu we urugo ni ibihombo gusa. Umuntu agira ikibazo akabura n'umwe umugoboka koko mu babo bantu. Anisa ni koko umuntu arifata akivana mu kazi ataranahembwa n'umushahara wa mbere ngo bamukubagane. Hari ubwo bamwishe se? Anamari nubona ndugarutsemo impyisi zambe. Uti iki Nkuru nzi? Wese kandi wakagira Imana we wari utese ukajyayo? Uzi imyaka tumaranye wansiga koko? Umugabo watari uruguhu byavugwa he mu muryango no muri rubanda ko byaba ari igisebo? Ari igisebo kirenze gushaka nawe ntagire kubona kubyara nawe. Iwa data we nzongera ubona hagu mugabo nkunda watiye inkoni zamba ntuntenge nyine
byibuka amagambo meza wambwira gukindambagiza ubibuka uko wambyiniraga amazi ugaruke turebe uko twagarura umunezero twahoranye nahombye burya sa reka njye gushakisha hano ibintu muri ibibazo byacu oya nukuri mbabarira ndamaso ariko nambo narangiza Nito zoe umunzi Ayarimi tanya kabisa Nuhu fagenafu meza hile Shani pose Shani Kuna wangamu ini